Hakuraza ntunavuge mwaramutse. Iwanyu ni uko bagutoje umukobwa mwiza. Urabona ngusuzuguye rero. Kuza nkakubaza ngo uri kuduhingira mu mboga ni ikibazo. Ariko se nagukoze ikihe kibazo? Kukubaza impamvu uri guhinga mu mboga zacu ntunsubize. Mana yanjye. Kasakume. Umva we, nkubwire. Ibyo hasi. Umva wambabariye nk'iki. Hasi suka. Si wambabariye nk'iki. Usanze ndi kwihingira ngo hano ngo ni mu murima wanyu. Yanjye byagenze. No, reka, ntabwo uzi icyo twapfuye. Bigenze ute? Reka, ntabwo uzi icyo twapfuye. Oya, sha reka. Umva mundeke mwese, umva mundekure, umva mundekure, umva ubundi wowe bibiza ahantu hose usanze. None se muragiye Murapfiki. Ese ubundi wowe uraza unkubita, uraza unuka, uraza ikibazo. Twarahuye, araza arantuka, arangisha aransereza nkubita urushyi nivire ku ishuri ndamwihorera ndigenga. Narigeze nkukubita kuko wasanze hariya mu murima. Ntabwo muzi ko muri abavandimwe, wowe n'uyu nguyu muri abavandimwe, ntimuzongere kurwana. Njyewe se mfite umuvandimwe. Uyu ni umuvandimwe wawe. Hasani mujye hariya murwane, mujye hariya murwane kandi muzi ko muri abavandimwe. Ndi mu rugo njyenyine, ndi umwe mu rugo. We n'uyu muri abavandimwe ntimuzongere kurwana. Ntabwo muzi ko muri abavandimwe, wowe n'uyu nguyu muri abavandimwe, ntimuzongere kurwana. Njyewe se mfite umuvandimwe. Mani wowe ubaye iki? Koko ma kuki wakoze ibi? Ibiki se kandi nakoze ko abana b'ubu nama mwananiranye? Bakubwiye ko nakoze iki? Ko warabikoze pe. Imana narakwizeye, arangije urabesha. Kubera icyo wabikoze. Majesu, ku buryo ushobora kwinjira n'umujinya mwinshi. Hanyuma si ibyo bintu wamenye ni ibiki ushobora kuza unkubita umujinya uticaye ngo tubiganire? Narakubyaye uca bugufi. Ni igiki se cyabaye? Nagize nte? Uraje muko? Ma, Jesu ntawe uzi. Ngo nde? Ko bigutunguye. Uwo se umuzanye tumuzi utaho. Umuzi? Uraje ma, uraje. Ma, kubera iki utambwiye ko mfite umuvandimwe? Ninde wabikubwiye? Ma, tumibura njyenyine, wanga kumbwira umuvandimwe wanjye. Ma, nyine nari mvuye ku ishuri, musanga uwo mukobwa ari guhinga mu murima, ndamubwira nese. Nako twaranarwanye, noneho haza umupapa araza arudukiza, kubera icyo abantu b'abavandimwe muri kurwana mazima. Arangije arambwira ngo mfite umuvandimwe kandi ntabyo bambwiye, mukuru wanjye nta nubwo tungana, niba umukuru nabonye uri mukuru kuri wareka tukajya kumushaka tukamuzana mu rugo niba hari ma arahari kutabimbwiye. Mareka mwereke ifoto. Birashoboka. Ma warampishe. Umva rero mwana wanjye nkubwire, uri kunyumva neza? Ntabwo nshaka kumva uriya mwana. Uri kunyumva neza? Ntabwo nshaka kumwumva. Se yarananiwe. Nakuraza uriya mureka azarwa na se. None se mbabarira, nta kintu nta none se. Mbabarira, ntabwo nshaka kubyumva, ntabwo nshaka kubyumva. Ese wamureka tukatubana kubona imirimo yatunga. Uramuba ufite ibimuzamutunga se? Ufite ibizamutunga? Ese ko yanze kumfasha urashaka iki? Urashaka iki? Yego sema urakuze nawe mbonye ukura, none nawe ugiye kuzana abandi. Ariko yewe none nge nzamusanga. Kuko uze se uzamusanga? Nzaba muri uyu mujyi mpaka nta nicyo binantwaye. Nzaguma muri uyu mujyi uzamusanga. Uzajya ugenda aribwo uhinga nkawe, ubwo uzanezezwa n'ubuzima bwo kwirirwa uhinga. Umaze gucya ndakugurira imyenda, ipantaro, umupira n'amavuta ukisiga, ngo mugiye kwirirwa uhinga. Ise yarananiye, wari ubizi? Ise yarananiye, yaranyirukanye. Bazatwereke papa tubunganirize. Nawe muzagende mu muhige mujyi wa Kigali, dore ababungaho bose. Urambaza ngo ariko buriya tubibwiye papa yadufasha. Mubibwiye nde? Tubibwiye papa. Muba mumuzi muzagende mubimubwire. Ubu uzadufasha kumushaka. Inde se uzabafasha? Uwo wabibabwiye azagenda abafasha. Ariko mani koko ubu nakoreye iki mama mu by'ukuri? Reka nkore iby'abandi na mabuja ataza kuza akangurira abana be nabonye aho aribo bakaze pe. Gusa Yohana mbonye icyakure Yesu Kirisiti yewe yewe. Ngo igihe wahereye woza ibyo mbona utu twonyine wogeje. Waje ujangoje kurya. Ubwo se urarya iby'ibiki? Aho koza ibyo mbona ibi ngibi urimo. Oza ibyo byombo. Waje uje kwaka akazi ntabwo waje uje kwicara. Dore ko nyuma. Urareba se uriba wubika umutwe ubaye iki? Ubwo se uri muri igihe cyubura umutwe hano. Uri muri igihe iki? Mbabarira nawe. Ubwo se wabwira ko ari kwisiga riri iki? Wakimenya ko ndi ariyo ndi mwana. Umva yamaze. Kandi njye kuzana mama. Mama nawe mama ntacyo nashoka jya gufata akazi bazagukora ibi. Pori mukanya mama. Ntateka inyama neza kuzana. Inyama. Yesu we. Ni ibiki se byabaye? Dore rero no mukobwa. Ariko ntabwo mushobora kujya mu magahenge n'umunsi n'umwe. Yari arimo kumukubita mama ngo ntabwo yogeje. Byagenze ute? Uyu mukobwa ntago aba ari mu kazi, ntago azi icyamuzanye. Hano uri gusiganya nde? Ubu uri gusiganya nde? Ako mama mu gitondo ntabwo aba yakorobye akazi. Yakoze iki? None kuba utabyogeje wowe niba bamugiriye sinzajya mufasha. Umva uri kurata amarira hano ninde uri gutera inkuru? Gira vuba. Yoze sibyo yoze. Mbivuga undeba hano. N'undi munsi sinzongere kubona hari umuntu usiganye hano. Uri kunyumva neza? Wanyumvise ariko. Byuko wibwiriza umenye yuko akazi kose ari wowe kareba. Sinzongere kumva induru hano, ujye umenya ibyakuzanye nta muntu usiganye hano. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva? Nabyumvise. Sawa. Mama noneho uyu munsi turamuha umugati. Umugati so kugira. Uyu munsi turamubona. Ubona ari kurya nawe umubi. Biriya bijumba Bobi zijyaho agomba kujya zinywesha amazi. Noneho nkubwire sibyo? Uyu munsi turamuha umugati umwe, sibyo? Sibyo mama, nta kibazo. Ubundi induru yanyu ngewe nzabivamo. Mama kariya gakobwa nako ntabwo gashobotse. Kagira amako mwana we umaze iminsi umwe mu mugati. Tukarya twenyine. Ako mama amatsi noneho twamuhaye. Amategeko yahawe nande? Si wamubwiye se ngo tuzamuhe ejo umaze kuva yajya muri uru rwari wamuha inyama. Nese ibyo birakureba. N'umunsi wari mwaka mama ziyemeje. Birakureba se? Arazirya se aba yazihashye. None se wowe mama akennye ntabwo ajya gukora akazi. Kandi ukunda kwicara nawe. Ako mama ni ukuri. Azaza arya ibyo twashigaje nitudasigaza ntabwo azaza. None se mama uramutse ugiye ugakora nk'impanuka ntugaruke byagenda gute? Si twabaho nk'imfubyi tugasonza. None se papa wazanye undi mugore si twasonza. Papa araje. Daddy. Ko mbona yuko umaze kugira cyane. Ndakungana na mama. Oya sigaye baga. Papa yicare. Mana nziza. Cyane papa. Aho nari naragiye Dubai nsanze kabisa mu Karama. Meze neza cyane ndashima Imana kabisa. Umukobwa wanjye ntagukumbuye. Ese ubundi Jasmine ari hehe? Jasmine? Usabira Jasmine yakumva. Afunze mu mutwe sinzi nanjye ibyo abahugiyeho. Nari nzi ko ari umukobwa witonda. Aha mubaze dore nguriye. Jasmine! Uzi ko ejo yamukubise urushyi. Urabeshya. Jasmine! We! Njoo! Ibitabo by'abandi tungahe. Noneho barayankata menshi cyane. Ana wenda hano baranyica we. Oya bimeze bite? Oya bimeze bite? Oya mureka. Oya bimeze bite? Oya ngwino hano, ngwino hano. Ngwino hano. We Jasmine. Oui. Jasmine. Oui. Bitaba bimeze bite kwanza? Ko mbona wapapye bimeze bite? Ni byiza. Ko nzi ko wari umukobwa witonda wararuwe n'ibiki. Ko naje nkasanga bandegaho ibintu bitandukanye. Umukobwa nguramukubita bimeze bite? Ntabwo bizongera. Ndashaka ikiri kumukubitera bimeze bite muri uru rugo kwanza? Ubundi nkubwire nta nubwo mushaka mwumve. Imbere. Icara hariya. Rwose ntabwo aratwandura izina biyo icara hariya hasi. Oya yicaye nta kibazo. Hanyuma byifashe bite byo mu rugo? Kabanya bose akazi ndagakora neza. Ngambwira bimeze bite wowe na nyokoruje? Bose nguha akazi ngiye karagenda neza. Ariko nyine barankubita. Mabuja akandeba nabi. Ngagakora neza kandi ibyo nje nsanga mu rugo nsanze byaracitse bambwira inkuru zitandukanye. Ura mukobwa kuki mukubita? Ntabwo njye nigeze mukubita ngiyeho. Ura rushyi wamukubise wamukubitiye iki? Cyangwa se hari agasore mukungikanye muri iyi minsi katuma ibintu byose utabitunganya ku murongo. Ubundi sheri uyu muntu aba ari mu rugo. Ntabwo mukeneye hano. Hanyuma rero wa mukobwa. Unasikia? Wanyumvise? Biriya bintu njye uru rugo uburyo mbere twagutwara nk'umwana wacu mbese ni ukuvuga ngo mbere bitewe n'uburyo witwaraga imbere y'abana banjye imbere y'umugore wanjye byari byaratumye ntangira kukwiyumvamo nkakugira umwana wanjye. Apana ibyo kuvuga ngo uri umukozi wanjye so numvaga njyewe waba umwana mu rugo ukakemura ibintu byose ukabikora nk'ibyawe ukabikora nk'iwanyu nta kuvuga ngo ibiki n'ibiki ngo uri umukozi wo mu rugo. Ariko muri kano kanya nunguwe no kuva Dubai nsanga ibintu byaradugereye ibintu bigeze hejuru. Ubu mukorera iki mu by'ukuri? Ndasaba imbabazi basi nzongera. Niko umugore ubundi uyu mukobwa mwebwe nta kibazo mwagiranye ikindi kirenzeho gituma yigira nabi akaba ari mwe mwatumye yigomba? Nta busobanuro nta n'ibindi bindi icyo nshaka nukwamvira hano. Nese kuki mwakumva yuko abantu uyu mukobwa muvuga ngo niba abana banjye batamwiyumvamo nanjye ntabwo mwiyumvamo. Manuel wumva ntabwo nshaka kujya mabuja mabuja mu rugo ntabwo mazi mu rugo ntabwo nzi haguruka tubivuganeho haguruka have chérie haguruka haguruka birakemuka haguruka ujye kwicara hariya birakemuka ngaho genda wicare hariya umva rero urumva ngo uyu mukobwa ukuntu ubundi bimeze. Uyu mukobwa njya kumuzana ni inshuti yanjye yari yamundangiye urumva. Uyu mukobwa akaba ari imfubyi urumva neza urabyumva ko chérie urashaka ikintu ntabwo chérie umva tubikemure ngo muri iyi si urabyumva neza muri iyi si ni ugufatanya ugomba kuba nk'umugenzi wigendera ukagira neza abantu niyo yakugirira nabi wowe nukamwiture ibyo yagukoreye. Ariko uri kubona wanteramo ibintu bitandimo ntabwo ushaka aha ngaha. Chérie ushaka wakwisu uriya mukobwa tumugira mu makanya mbitekereze mu makanya mbitekereze. Chérie sawa. Nimeza bite chérie? Nimeza. Cyane nje kugusura rero. Uri he? Nari ngeze hano ku muhanda, ngeze ku muhanda wacu. Agana he? Hano ku muhanda hamwe bubaka inzu bari kubaka hahandi munsi y'iwacu. Yego. Okay, ndaje niruka gatori tunarinde gukora ndahita nza niruka. Urabona ntatinze koko. Ako mwana shi wacyure kumbuza ukuntu ngukumbuye wundi wowe. Wapi yandi? Uranzanira iki se mwana? Uranyizaniye se ubundi sinkuzi. Uranza ariko nyine ndakwizaniye. Yo kisashu ndaje. Yego sawa ndaje niruka. Sawa. Nyine hano niho mu rugo. Ya umeze neza ariko chérie. Oh, ndameze neza. Uri umwumviye. Iminsi myinshi kabisa. Iminsi myinshi. Yego ariko ndameze neza. Nyine ni ibintu biri aho nyine tu. Ariko kugira. Warakumbuye umugabo. Ndaho tunange ni fresh. Nyine nigeze ngo nze mugere nk'uko yasize igihe tutabona. Urabona isohoreza kurabona biri. Iminsi ni mibi. Biteze. Ni meza. Nakumva ariko nta muntu. Ubuzima busanzwe ariko nta muntu akazi biragenda. Kuba ucecetse akazi kubyarangiye. Ndagenda. Aho ukuntu byagenze udashaka kumbwira. Ya, nabigenze tu. Byose ku murongo, faster byose umuntu akagira vuba. Ya. Usigaye wenyine mu rugo se bite? Ariko ahantu ni sawa, amahumbezi ni yose, ibintu ni fresh kabisa ndabona. Nawe usigaye ukeye. Arabyibushye. Kuzajya nterura ibyuma. Nterura ibyuma. Abazajya babona bakangangawe. Umwana hano hari ni peso hari iki? Ni pesi? Peso amafaranga. Miliyoni. Uyu munsi ndakize rwose ndagiye inyama noneho za zindi. Ariko nari mubajije akazi bimeze bite? Gira vuba. N'undi munsi sinzongere kubona hari umuntu usiganye hano. Uri kunyumva neza? Wanyumvise ariko. Byukwa wibwiriza umenye yuko akazi kaha kose ari wowe kareba. Kugiye kure. Akazi se? Biragenda mwana. Ya. Oya. Banza umbwire bimeze bite? Bimeze neza. Kumuranye atari sawa. Urabona meze nk'umuntu meze neza. Usigaye uterura ibyuma ariko ndakubaje iby'akazi. Niko chérie. Ni sawa. Shaka akazi keza nyine byose biragenda ku murongo. Ushaka inka ryama nkayo. Amafaranga araboneka se? Ariko cyangwa bimeze sawa. Urabona ari sawa? Ni sawa. Urabona ari sawa? Chérie, ese bimeze bite wabyizeho cyane? Buriya njyewe ntabwo njya mpfa kuva ku izina. Ni ukuvuga ngo niba ntamushaka ntabwo mushaka, kuko nkubwiye ngo agume hano naba ndi kukubeshya n'ubundi najya mureba nabi. Rero ni ukuvuga ngo umukiriho umukobwa wabo. Ntabwo ndakomeje ibintu. Yego sinzi igihe nari ndi Dubai, ntabwo nari nzi ibiri kubera inaha, njye nabakurikiranaga umwana wanjye. Wivunika uremera ko agenda ntabwo ubyemera. Chérie, wamugirira umuhari. Sawa, ubwo murasigarana. Chérie, ubwo murasigarana njyewe. Chérie, garuka hano ariko nagenda agasigara, ubwo nyine mugasigarana. Ese ari umukozi nanjye ukunze. Uremera ko agenda ntabyemera, ntabwo ubyemera. Ntabwo ibintu ni bibi. Aragenda cyangwa ngenda? Chérie, wikomeze ibintu kabisa. Ubona? Ejo baravuga ko ari we wayimuteye. None ararwaye indwara atatubwiye. Niko, ubaye iki? Ufite ikihe kibazo? We, ufite ikihe kibazo? Uratwite? Uratwite? Chérie, biriya ni ibiki mbona hariya? Ni ibiki mbona? Uri kumbaza iki? Ese chérie, Oya, urambaza iki? Njye icyo mubaza. Ejo baravuga ko ari we wayimuteye. Iyi seseme ni iki? Nayimuteye se? Ibintu ni bibi. Uramwirukana usigarana n'umukozi. Ni ibiki? Ugiye kundusha umujinya. Ugiye kundusha umujinya ningenda ntungarure. Uyu mukobwa ahubwo uyu mukobwa mfashe umwanzuro mwirukana umuvana aha ngaha. Mama nagende. Oya mama nagende, ntabwo nanjye mushaka aha ngaha. Sinjya mvuga kabiri, nahaguruka agende. Umva ahubwo nahaguruke nanjye. Kuko noneho mana yanjye utwishigishiye akaruso mama nanjye ubu noneho nderekeza njyaye. Ese ko mbona uri kwivura byagenze bite? Byagenze bite? Warwaye? Ntabwo narwaye. Byagenze bite se? Byagenze bite? Narinje kukureba. Yewe? Utampamagaye? Nta mayinite nari mfitemo. Ubura na message yo kunyandikira. Byagenze bite? Ndi kwigendera ariko mbwira vuba. Ndashaka kwigendera. Umva reka nkubwire. Cya Joseph. Cyagiye uza konsora mu rugo. Mu rugo baranyirukanye. Mu rugo baranyirukanye. Aho nakoreraga baranyirukanye. Ariko nyine ko twishimye. What?